Yesu ashimwe. Reka ngusuhuze nkwifuriza amahoro y'Imana, wowe ukunda kandi ugakurikirana umunsi ku munsi by'ukuri abagirane. Imana y'amahoro iguha umugisha, ukuboko kwiza k'Uwiteka nikuboneke kuri wowe. Turi itariki 14, turi kuwa gatanu, kwezi ni ukwa munani, mwaka ni 2026. By'ukuri abagirane kuko umucyo wawuje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye rwose. Uyu munsi nkuzaniye ijambo rikubwira ngo ibya kera ntiwongere kubyibuka kuko Imana iremye ikintu gishya. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Nkundira twihute cyane dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya ibice byaho ni 43. Turasoma duhereye ku murongo wa 18. Haranditse ngo ibya kera ntimubyibuke kandi ibyashize mwe kubyitaho, dore ngiye gukora ikintu gishya, ubu kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Inyamaswa zo mu gasozi, ingunzu n'imbuni bizanyubaha, kuko ntanga amazi mu butayu ngatembesha imigezi mu kidaturwa, kugira ngo nuhire ubwoko bwanjye natoranije, abantu niremeye ubwanjye ngo berekane ishimwe ryanjye. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana riravuze ngo ibya kera, Imana ishimwe. Hari ibya kera wanyuzemo, hari amateka wanyuzemo, hari ibihe bitabaye byiza, hari ibihe byagutsikamiye, hari ibihe byakunanije, hari ibihe byagukubise hasi. Ariko ibya kera ntiwongere kubyibuka. Bya bihe by'umubabaro Imana irabihinduye, ntiwongere kubyibuka. Bya bihe by'ubuzima bupfuye ntiwongere kubyibuka. Hari Imana yururutsa no masaha, yururutswa no gukora ikintu gishya mu buzima bwawe. Hari Imana yururutse imanurwa no guhindura amateka. Hari Imana yururutse imanurwa no guca inzira, kuko ari Imana ishobora byose, kuko ari Imana y'imbaraga. Ni Imana y'ubutware n'ubushobozi kandi ni Imana yo kwiringirwa. Yitwa Ndiho, irahambaye, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Hari ibya kera, hari ibya kera wanyuzemo, hari ibya kera wanyuzemo urarira, urataka, urasuzugurwa, uratsikamirwa, ibyawe birangirika, abantu bakuvaho, inshuti ziragenda, imiryango irakwanga, abantu baragucunaguza, ubaho mu buzima bupfuye. Ariko ibyo ngibyo byose ntiwongere kubyibuka, kuko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru yakwibutse. Imana yakwibutse kandi Imana igiye kurema ikintu gishya mu buzima bwawe. Imana yakwibutse kandi Imana igiye kurema amateka mashya mu buzima bwawe. Imana yakwibutse kandi igiye kurema imibereho mishya mu buzima bwawe, kuko ari Imana ishobora byose. Ibya kera ntiwongere kubyibuka. Mubabaro wawe Imana y'amahoro irawurangije, agahinda kawe Imana irakarangije. Reka mvugane nawe, igihe cyo kurira kirarangiye, igihe cy'umubabaro, igihe cy'ibigeragezo, igihe abantu bagutaye, igihe abantu bakuviriyeho, igihe abantu bavugiye ngo ntushoboye, igihe abantu bavugiye ngo ntawe uzagera, ibyo bihe Imana y'amahoro irabihinduye. Haleluya. Imana niyo yonyine ifite ububasha bwo kugira ikintu ihindura ku buzima bwawe kandi kigahinduka rwose. Birashoboka yuko abantu bakubwira ngo baragufasha, birashoboka ko abantu bakubwira ngo barahagararana nawe, ariko ndagira ngo nkubwire, ifite ubushobozi, ifite urufunguzo, ifite uburyo bwo kugira icyo ikora ku buzima bwawe, yitwa Imana isumba byose, yitwa Kristo umwami w'amahoro. Uwo wenyine niwe ufite ubushobozi
bushobozi bwo guhindura ibintu, kandi aravuze ngo ibya kera ntiwongere kubyibuka, ibya kera ntiwongere kubitekerezaho. Reka mvugane nawe urara udasinziriye, ukabura amahoro, ukabura ibitotsi, urimo uratekereza wibaza ute se ubuzima bwanjye buzagenda gute, urimo uratekereza wibaza ute se ibi bintu bizanyura mu zihe nzira, urimo wibaza ese ndabikora gute, ese ndabigenza gute, mbega urimo wibaza ati si ibyanjye bimeze gute. Ariko ndagira ngo nkubwire ibyawe Yesu arabizi, ibyawe Yesu abirimo, ibyawe reka nkubwire, hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo ibyanjye na Yesu. Imana y'amahoro itugirire neza. Twebwe na Yesu dufitanye amateka, twebwe na Yesu icyo yavuze kuri twebwe, icyo yavuze ku bwoko bwe, icyo yavuze ku bantu be, nuko byanze bikunze azagisohoza kandi kizaba nk'uko yabigambiriye. Icyo yavuze rero azagisohoresha umwete we, azagisohoresha imbabazi ze, azagisohoresha urukundo rwe, azagisohoresha gukomera kwe, kuko ari umwami w'abami. Aravuze ngo kandi kandi ibyashize mwe kubyitaho, dore ngiye gukora ikintu. Haleluya! Icyo ngicyo, haleluya! Imana iravuze ngo dore ngiye gukora ikintu. Hari ikintu Imana igiye gukora. Icyamukandika ukandika muri comment, ukandika muti nakiriye ikintu gishya mu buzima bwawe. Akira ikintu gishya Imana igiye gukora mu buzima bwawe, kuko Imana igiye gukora ikintu gishya. Hari ikintu gishya Data agiye gukora, hari ikintu gishya Data aremye nonaha, hari ikintu gishya Data azanye iwawe, kuko Yesu aravuze ngo kuko ngiye gukora ikintu gishya. Haleluya! Hari ikintu gishya Imana igiye gukora iguha akazi, hari ikintu gishya Imana igiye gukora ikwishyurira amadeni, hari ikintu gishya Imana igiye gukora igukorera ubukwe, hari ikintu gishya Imana igiye gukora igukuramo izo ndwara, hari ikintu gishya Imana igiye gukora igukuraho igisuzuguriro cyose, buri minyururu yose yari ikuboshye Imana ikayikuraho, buri biziriko byose byari bikuziritse Imana ikabikuraho. Mva umbwire, Uwiteka Nyiringabo Imana yimuye imisozi yari iri imbere y'ubuzima bwawe. None ahangaha vuga ngo ndakira ikintu gishya mu buzima bwanjye mu izina rya Yesu. Vuga ngo ndakira ikintu gishya. Haleluya! Akira ikintu gishya, akira ubuzima bushya, akira umunezero uzanwe n'Uwiteka. Uwiteka ijambo riravuze ngo kuko ngiye gukora ikintu gishya, ubu kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Haleluya! Nzaharura inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidatura. Umva ariko, nzaharura inzira hehe? Mu butayu. Urumva Imana igiye guharura inzira ahatari hari inzira. Haleluya! Inzira zose zari zarifunze imbere y'ubuzima bwawe, ariko Imana igiranye nawe isezerano, iravuze ngo nzaharura inzira mu butayu. Mu yandi magambo, Imana iguharuriye inzira. Mu yandi magambo, Imana ikuremeye ikibemeza. Mu yandi magambo, Imana ikuremeye umunezero. Mu yandi magambo, Imana y'amahoro iguhaye ijambo. Mu yandi magambo, Imana irakuvuganiye. Haleluya! Nzaharura inzira mu butayu, ntembesha amazi. Haleluya! Nzaharura inzira mu butayu. Ibyo ntibihagije, nindangiza ntembesha amazi. Imana itugirire neza. Nzaharura inzira mu butayu, ariko ntabwo ibyo bihagije, nindangiza nzatembesha amazi. Oh, haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Imana iguharuriye inzira, uburyo utabonagamo inzira Imana iguharuriye inzira, uburyo utabonagamo uburyo Imana iguharuriye inzira. Imana irabikoze, ni Imana ishobora byose. Data, mu izina rya Yesu, uri Imana ishobora byose, uri Imana nyamana, uri Imana rubasha, uri Imana y'amasezerano, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yo gutambirwa no gushyirwa hejuru. Ijambo ryawe rirahambaye, ijambo ryawe ribeshaho, ijambo ryawe rirazura, ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe ni urufunguzo, ijambo ryawe ni umutsima. Aya masaha nyagora ku ngoma Imana, nsengeye umuntu wari unkurikiye, uravuze ngo ugiye kurema ikintu gishya. Ibya kera twe
kubyibuka ibya kera. Haleluya! nushimye mwami Imana, kuri Imana iremye ikintu gishya, kuri Imana ikoze ikintu kidasanzwe, kuri Imana ihinduye amateka, kuri Imana ibirinduye igitare, kuri Imana yishyuye amadeni, kuri Imana ikijije indwara, kuri Imana ibohoye. Haleluya! hayizonima ndagushima Mana ko ubohoye ubwoko bwawe. Ndimo ndabona utabara abantu, ndimo ndabona ubacira inzira, ndimo ndabona wibuka, ndimo ndabona urengera, ndimo ndabona haleluya hari abantu ukuraho uburetwa, hari abantu uri gukuraho uburetwa, hari abantu uri gukuraho igisuzuguriro, hari abantu uri guha amahoro, hari abantu uri guha umunezero, hari abantu uri gukiza indwara, hari abantu uri guha urubyaro, hari abantu uri gukorera ubukwe, hari abantu ukoreye mariage. Haleluya! ushimwe Yesu. urakoze Kristo, ndagushimye kuri Imana igira neza, nguhaye icyubahiro kubw'ibyo uje gukora. Icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen. Sharinga buno buhanuzi, sharinga bugere byibura ku bantu 5, ukiro sharinga ngusabiye umugisha w'Imana. Sharinga ubusharinge ukibikora Imana iguha umugisha. Kanda subscribe niba utarayikora, Imana iguha umugisha ugikanda subscribe. Kanda like, comment yawe ni ingenzi. Reka nkubwire ngo umugisha w'Imana ukubeho, Imana ikomeze kukwagurira imbago mu izina rya Yesu, amen.